Ikaze kuri Sivi TV Show hamwe na Sivi tumenye amakuru y'ubuzima bwacu kwirinda biruta kwivuza ariko burya dusigana inshuti yonyine ariyo Yesu Kristo iyo byakomeye niwe duhamagara umujuri yagiye kwibaga afatwa niwe ahamagara umurozi yagiye kuroga bikamucanga niwe ahamagara nuwishimye adafite umurengo aramuhamagara burya iyo ubona byakomeye cyane kiriya gihe niwe wenyine ubusigaranye bari abapasiteri nabo hari abajyayo bakerekana ko imbaraga za Salongo ziri hejuru kuti z'Imana iriya ni sakirirego Nkunda fresher kurusha ibindi byose bibaho reka nangire nkwakira wowe dukurikiye mbifurize ikaze kuri Sivi TV Show twagarutse rero na mama Justine marafata fresher mwamubonye Justine uraho uraho neza meze neza ndaho ndakomeye ndi gushima banyijijwe kandi warufite morale ndaho ndakomeye ndi gushima ese ku ndwaye gripe ngiye nkundira ukuntu uhora wisekera uhora ufite morale uhora ufite umutima mwiza kabisa ibi bintu ndabikunda abakunzi ba Sivi ndabashuje aho muri hose mugubwe neza amahoro y'Imana abane namwe abatishimye abarwaye abasohowe mu nzu abatari burye ndagira ngo mbabwire ngo ushobora kwirirwa ariko bwacya mu gitondo impundo zikavuga ushobora kwira ubabaye cyane ufite wa mubabaro umwe wakugeza no kugira ngo wifuze urupfu kuko nange byambaye ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari amagambo yihumure hari igihe uhura n'ikibazo abantu bose bakakuvaho inshuti zikaguhinduka wa wundi witaga inshuti yawe magara akaba ari uhinduka umwanzi wawe ariko burya dusigana inshuti yonyine ariyo Yesu Kristo iyo byakomeye niwe duhamagara umujuri yagiye kwibaga afatwa niwe ahamagara umurozi yagiye kuroga bikamucanga niwe ahamagara nuwishimye adafite umurengo aramuhamagara burya iyo ubona byakomeye cyane kiriya gihe niwe wenyine ubusigaranye Justine atangiye abwiriza mwamubonye ukuntu ari mu mwuka Justine mbwira ikintu kimwe kikunejeje muri uyu munsi nariye ikintu kiri gutuma useka gutyo nariye kandi nandi muzima nantu ndi kubabara wow wow murabona ukuntu yishimye nuko afite morale nkunda ukuntu buryo iyo duhuye aba yishimye abaseka afite ibitwenge byinshi Justine wariraga wahoranaga gahinda atabaza Imana n'ukuri uyu munsi aratabaza Imana ariko nasika yego nyine buriya hari ikintu abantu bamwe tudaha agaciro iyo uryamye burya kuryama ugasinzira wawinjiye mu gicucu cy'urupfu iyo ubyutse bikemera wabumbura umunwa ukabona biremeye watambuka ikiganza ikirenge ukabona uratambutse biremeye byuzirikana yuko hari nabo bitemeye wanjye ariko justi utumye nibuka mama Charlene hari ikiga hari ikiganiro nabonye ahantu banza kimaze wenda ni nk'umunsi umwe nakibonye ahantu yakoze nawe yatangiye avuga amagambo nk'aya ngayo uri kuvuga avuga yishimye akomeye akomeza abandi afite imbaraga ari mu mavuta bimeze bite muri iyi minsi mwa badamu mama Charlene nyine so umukozi w'Imana nta byinshi munzi ho ariko kurwanje ruhande wenda okay nange ndasenga ariko ngiye ntabwo ndi nzakagendana ntabwo ndi wabarukura ibi bikabyo na uko rero amubonye nange niko mubona mse nange kubona gereranya afata mama umwe amugereranya nundi ngo nago bakwiranye ariko birangiye we nago ari sawa kubera ko buri yanshobora kuba Justine ndi umukene wende imana ikakugirira ubuntu wowe ukagafata ukabafuta icyundusha ariko ntago wari ukwiriye kwerekana ko undenzeho kuko iyaguhaye nange yamu cyangwa se iyanyimye nawe yakwimada yakwimikana kunutsa buryo ariko bikene ya kunutsa bikemera nange ukaboneje irampaye buryo ibintu bucyana yandi ari amagambo rero ahanini y'abakozi b'Imana bafite harimo n'ubwishongozi hari na havuga ngo abantu ngo bamvuga nabi ngo nta wafungura imishumi y'inkweto zanjye nyine kuba batayifungura nuko bari kwiyumva yumva wenda mu mufuka kavuga ati narya buri ase wenda nyine ntabwo ndi sayizie muri make ntabwo se ibyo bivuguse iyo umuntu yari yere gushaka kurya ndoneje ukabwirirwa byinsi ni gatebe gatoki ariko se ubundi abakozi b'Imana burya mu kanwa kabo habakwiye kuvamo amagambo atari meza
ni kwa kuvangirwa wanje none se nyine bibaho ni kwa kuvangirwa nyine buri yange reka nkubwire buri yange bano nagomba ikunda nge nako nkunda umuntu wiyemera nokuvuga ngo niba Justine ngewe undebe ukabona kuri hejuru yange cyo giye nako buri inshuti na Yesu kuko Yesu yicisha bugufi Yesu akunda abanyabyaha kuko yasize intama 99 ajya gushaka imwe yari izimiye wenda niba uyu munsi ndi mu byaha ya indi imwe yazimiye bivuze ngo ni ngewe none se wowe niba ujya hari ukavuga ngo nge ngo ndi umukristo ngo ndiyizeye nguriya ngo ntiyafunga umushimi w'imoto zanjye nguriya ngo nakina mbwiye nguriya ngo niyamvuga ngo mbabare kandi buriya bagukase wava maraso na wakavandi byaro byo kwishyira hejuru mu bintu by'Imana Imana yacu nta muhanga mu by'Imana kuko Imana yacu nagrewanura ku butoni na nubwiye bari sanse na dogitora isaha ni isaha ya gutabara nange yanabara byari ro bashya mu ngo bakoze b'Imana ukabona bagiye hari abari ishongoye bari kribisi bavuze ibintu ngira mbyo nagomba ikunda bakarondogora amagambo ziko yabarenze kurenza kubwiriza imbaraga bari gukoresha mu matiku kuri ma social media ngiye kambabwire mwa bakoze b'Imana mu bitaro za CHK Faisari harimo indembe zikeneye amasengesho yanyu apana kwirwa mu bunzu umunwa erererere aho gutegura ikiganiro ngo ubwire abantu ibyururutse imitima ubabwire ko Yesu ari hafi kuza tangira utikura ejo gikubiba marunaka wa marunaka nagari yari amagambo y'Imana bari kuvuga ahubwo imbaraga bafite mu munwa zo gusebanya binjira mu buzima bw'abandi nababwira ngo nibazikoreshe bajye mu nsengero bajye mu bitaro aho indembe ziri bajye gusura abakene bajye babereke ko babumvishe ko ejo Yesu yabatabara bamumvishe ko hari Imana ifite urukundo ibafite Justine kuri kuvuga nkaho bagusebeje hoya mbona basebanya igumana yabo hagati yabo nk'abakozi b'Imana ubundi muri bibiliya wenda nubwo ntazi bibiliya neza ariko haho nigeze gusoma mbona ko nako si no gusoma kuko nge mbyumva mu bintu by'Imana nge mbanumva abakozi b'Imana ari abantu bakwiriye kwicara bakunga ubumwe bagafatanya none se niba ufite urusengero hano wowe Sylvie nange nshinga kugira urusengero hano tugatangira guterana amagambo babandi baza batugana se turi kubahizihe nyigisho ni ikintu turi kubabwira bari bwumve kubwacu turi kujombana iminwa ntacyo ahubwo imbaraga bafite bakoresha batumwanya barondogura basebanya umwenja mu buzima bw'undi muntu nibafasha abakene basengera abarwayi babwiriza abapagani bakire bomora imitima ya benshi kuko hari abantu benshi bafite imitima ifite ingoma nyinshi bakeneye kuba bakwakiriwe Yesu nk'umukiza wabo n'umwami nabo bakagira gute bakabona amahoro yo mu mutima ni gushobora no kuba mu mukene sirivi udafite iyo modoka udafite n'iyo nzu yo kubamo ariko ufite amahoro yo mu mutima ni ukuvuga ngo rero abakozi b'Imana benshi ndi kubona nta kintu bari kutwigisha kuko nyine buriya wasanga baba bari kugira ngo baba bacyokerana cyangwa bahangana kugira ngo umwe yigarurira abayoboke cyane kurusha undi akundwe cyane kurusha undi kuko biriya nabyo nsigaye mbona nyine bisa na business naho najya nkubwire urugero wenda nkaba ari abakozi b'Imana bajya kwa Salongo uranyibukije icyo kintu merutse kubona noneho abagiye kumenagura ibicuma bakubita ibintu bya Salongo babihanura ariko se biriya byo abakozi b'Imana kuba ari abakozi b'Imana bapfiki na Salongo buri ndi biriya bintu noneho ndaje mbiguhe neza amakunda ya ngiye bimaze iminsi binshanga ese ko Salongo yibasiwe bimeze gute bariya abantu rero ahubwo Salongo ni bamushyire hasi ninda nini bajyanayo hari abavuga ngo hari amafaranga runaka nahawe ngo njye gutwikira Salongo ibaza umukozi w'Imana muzima ngo nagiye gutwika ese utwise utewe uri umukozi w'Imana wafashe bibiri ukajya mu muhanda ukabwiriza kushobora no kubwira umukire impande y'imodoka ngo utidore Yesu akugiriye cyangwa se Yesu akurinze impanuka akakura mu kagwezi ibyo bitanu ukagenda ukarya ni gute wifata ukajya kwangiza ibintu by'umuntu bizi kuri guteka imitwe kandi ejo ukagaruka kuri umuntu w'umugabo ukavuga ngo baranshutse se umuntu w'umugabo baramushuka Sirivi bizi se ubwo ngubwo ngira ngo ngiye wese ukumushuka ahubwo ni izo mbaraga z'Imana nyine ubwo ari abakozi b'Imana nyine bajya gusenyagura ibyo ariko se ubwo se uguhohotera Salongo Salongo uriya none se wari wabona aha urugero ruri hafi hano mu gihugu tugira amatorero menshi wari bwabone umusilamu waje kubwira umukatolika ngo ceceka gusenga ibyo usenga ngo nge nsenge wari wabona mudugudu ava mu mudugudu we akajya mu wundi mudugudu akavuga ngo bisimba ishaka biriya ni ukwinjirana mu buzima ahubwo nibabigabanye babireke ikindi kandi
Salongo afite impano ye. Ese Salongo uramuzi ubundi Justine? Ku isura nabwo muzi, nibyo akora nabwo muzi, ariko hari ibyo mbona akora, nkabona njye bifitemo umutima wa kimuntu kandi bari abamurwanya bo batanakora. Ariko hari n'abantu nyine bajya batanga ubuhamya ngo bakize Salongo yarabavuye, se bari ibyo cyangwa nawe aratubeshye? Njye rero kabura nkubwira. Salongo ngira mubona bwa mbere namubonye nyine kuri kuri YouTube nyine bavuga ko bavura atanga umuti nge ku rwanje ruhande nubwo ndatanze cyangwa ntamuzi naramwandikiye kuri WhatsApp namubwira ati se wa mu muti utuma subira mu rugo rwanje nari maze gusenya eh kagira inkuru rero dore byaramunani oya nawe yaramagiye yo arambwira ati se ufite ati byakunda pe ahangwa ati se ufite ibihumbi ijana namubwira ati reka amafaranga nago nayabona arambwira ati yoneho wabona ngaye ndabwira nti nka 50 arambwira ati byibura ushaka 70 rwose umuti wo kubaka umuntu utanga imiti abantu bakubaka se Justine nawe nubwo uri kurengera Salongo umuvugira koko ibyo bintu urabyemera koko umuntu bamu umuti wo kubaka hubaka imiti banza wumve ntabwo muri yako nta muzi ariko ntabwo nagiyeyo urumva kimwe nuko abutanga nose ntabantu bamugana ariko hari uburyo nawe umukundamo ku buryo ni kuba umva impamvu mukuru nyine niyo njye kukubwira byamufaranga 50 washatse ndayegeranya ndavuga ati none reka mbwire Salongo ko nasengaye nayabonye nzageyo ni kuri WhatsApp nicano niherereye ndamwandikiye ndamubwira ati nawe ariko nyibutsa amazina yawe ndayamubwira ati umugabo wawe yitwa nde ndabimubwira arambwira ngo wine kuri WhatsApp arambwira ngo wine ayo mafaranga gendu yahahiremo abana uri kumva gendu yahahiremo abana uracyari mutuzabona umugabo ehehe Salongo byaramunaniye ubwo si ikimenyetso cyuko byamunaniye se Justine hari impamvu kuko twaganiriye byinshi ntabasha kuvugira ahangaha ariko icyo nabonye cyo hari uwo ntanzeyo agambiriye kumpemukira ubwo yarakubonye noneho wamubwiye amazina abona ko akuzi kandi yarangije kubikora nubwo nyine buri hari ukuntu nyine tubandikira kuri WhatsApp kuko abantu benshi baba bafite wenda babakiriya ariko ndanumva ari cyo kigashobora no kuzanyibuka yarambwiye ati ayo mafaranga yahahirimo abana uracyari muto uzabona umugabo noneho rero ubwo Salongo niwe wagukoze akantu niba hari umuntu wabanjeyo ubwo urumva ukuntu byagenze yo nyine niba yanabanjeyo agambiriye kumpemukira yaramunukije kuko atabikoze none se ubwo ngubwo yahise abona ko ruriya rugo utazarwubakamo nyine yabonye ko erega bafite ukuntu baba nyine bareba ashobora no kuba yarebye akabona rwose ntibyanashoboka ntibyanavamo akamwata kugira ngo murire amafaranga ye nubwo amukunze nawe yaragukunze yanze kukurira amafaranga niyo mpamvu abandi birirwa basakuza ngo warandiye wasanga ugenda ugiye guhemukira umuntu akabona ntari bubikore akabona ntari bunagusubiza inyuma kandi yakwakiriye nese kuri umuganga iyo umuntu akugeraho atamaze kwishyura abantu muvuga nabi Salongo rero Justine araje muhangane kuko ndumva bikomeye oya uri umuganga umuntu wakira abatamaze kwishyura ibyo ugiye kumukorera se nawe rero arasuzuma akabona amafaranga yaguciye ngimba mbona ahwanye n'ibyo yagukoreye noneho rero niba wagiye kugira ngo uhemukire Justine cyangwa se bahemukire Steve cyangwa se undi muntu runaka ntabwo umutima ufite wo guhemuka arakwishyuza ibyo yagukoreye n'ayo magambo wahuraguye ashaka guhemuka wenda ibyo wifuje nuna bitabaye rero ntuzagire ngo hari ikindi nyine yariye kubera ko wamugeze imbere agukorera consultation nyine abona wenda ibyo uvuga ntabwo ari bubikore ariko kubera ko yaguhaye umwanya we nyine wamuhembye none se bariya bapasiteri birirwa bajya kumumenera imiti no kurwana yo no kwirirwa baburana bajya kumacano bakirirwa bavuga kuri Salongo kandi hari abantu nabonye batanga ubuhamya ko yabavuye none se ntavura nyine aravura none se ujya ngo none se sinda mbibajyana yo none se ko bamara kujyayo akabaha ayo mafaranga make nka dore imbogo yavuze ko yamuhaye amafaranga ni dore imbogo mama w'abapampi yavuze ko yamuhaye 30 ntabwo ari umufuka w'umuceri mbona ntabwo yarawukeneye iyo abatawukeneye ntabwo aba yaragiyeyo bariya abapasiteri nabo hari abajyayo bakerekana ko imbaraga za Salongo ziri hejuru kuruta iz'Imana iriya ni sakira irego aho mbwira umupasiteri umukozi w'Imana ugenda yarangiza hari n'uwo nigeze kubona ameze nk'aho ari kwemeza ko nyine ibyo Salongo akora bitari
bitari iby'Imana ariko kandi ngo ari byo ngo ari sinzi ukuntu yabisobanura gukumva bihaba ni izo ndambi zituma babivuga kubera ko nawe ugiye kugenzura ukarema wasanga koko niba bashaka gutwikira na Salongo aba yabishyuye ese Salongo n'umuvuzi gakondo cyangwa n'umupfumu n'umuvuzi gakondo wemewe uvura abantu bakanakira uyandikishije muri rwa rugaga rwabo byose ufite byangombwa mbona afite badge buri aremewe aremewe buri afite n'imisoro atanga niyo mpamvu bari abapasteri bajyayo bigize ariko ni ndambi kubona uriya nabonye wagiye akajya kumenagura biriya bintu n'amahembe akabihanura ko bwakiye nkongera nkamubona ari gusaba imbabazi abantu ngo yabikoreshejwe uravugisha ukuri naramubonye yasabye imbabazi aravuga ati rwose biriya bintu nabikoreshejwe ese ubwo ntabwo aba yiyanduje nk'umupasteri umukozi w'Imana abantu bemeraga cyangwa aba yiyise pasteri n'umuntu adasanzwe ari nawe we ntabwo uzindira mbiri muri kino gihugu abakozi w'Imana bahise ko ari abanyamitwe abakozi b'Imana bari gutuburira abantu sirivi e baba we buri urebye none habeshi nuko ntawe mvuze izina urebye uburaye baba bafite Justine araje abanike niba kujya kugatuti bagahamagara Imana ikabatabara bibananiye aha kudutekera imitwe bakoze ijambo ry'Imana sikuntu bari kwibisha bibiliya abatubuzi babi indaya mbaya bazengereje aba diaspora kumara aba diaspora nuko ko ngiye wese cyangwa bazansobanuye aba diaspora ubundi nabantu bafite urugada rw'amafaranga ko buri gihe njya kumva nkumva mu diaspora yavuze uriya mu pastor ari kunsejya kunsaba amafaranga urabona ko maze kumenyana n'abantu bo hanze tugatuganira akambwa ati Justine uriya muntu uko kwarasenga n'use kwansenge akansa amafaranga ni n'ese basigaye bagurisha imana impano zabo basigaye bazigurisha cyikora ko kopi ariko ubundi warasenga impano ubwo biba ari ubutubuzi kuko ari impano nyampano ntiwogo wayigurisha pe ubundi imana ifite byose mu biganza byayo ubundi warasenze uburiki ese ni wari gusenga basengeye mu kwino mu mwuka uzi gusengera umuntu rimwe kabiri atagwa amafaranga ejo ukamubwira ngo umwuka wanshiranye ngo hereza fanta ngo hereza mayinite gutenge kanyarira ubundi usenga byukuri Imana iraguha kimwe nuko sirivi iyo wakoreye Imana byukuri ukaba ufite umurimo muri wowe wibutse Imana wayikoreye nabwo upfa gutyo gusa none se ko bavuga ko ari abakozi b'Imana Imana ikoresha umukozi itabasha guhemba Imana ni umukene nawe nyine byibaze nabwo ari bo abakozi b'Imana aho bari pe wenda pe hari igihe cyo wenda bagasonza ko ntago basonza buheri Imana irabagabura si Imana ifite inzira nyinshi cyane nyuzamo n'ese ubwo yakunyo mukavuga uti Justine kubera ukuntu nge nkubona reka nguhe n'ibihumbi ijana uzunguze nyanya mu mujyi wa Kigali iyo wakoreye Imana byukuri Imana iraguhemba cyangwa se niyo byakurwanira ari byinshi ugasohorwa mu nzu ariko iyo uri umukozi w'Imana nagupfa gupfa gutyo gusa ariko ndebera bari guteka imitwe kwa Salongo ahubwo Salongo ngo atangiye kubaniga ahubwo none ufata impiri none rero ugiye kugira inama Salongo kagira inkuru umuntu uzita umupasteri wese akagaruka iwawe mutabivuganye ngo mu bigamba aje kugutwikira uzamukome none hari umuntu umwe ngiye kuvugaho witwa Fabrice ni n'inshuti yanjye ni n'umukozi w'Imana pe nawe ntiyagiye kwa Salongo harya oya ubwo Salongo yagiye kumukutsa ahantu mu kiganiro nyine akunda kujya ahora amubwiriza ko njye muri iminsi naramubwiye ati ufite ijambo muri wowe uvuga ijambo vana umuntu mu kanwa kawe nusenga byukuri n'ubusengera umuntu byukuri icyo usabye Imana ikakimuha yaguha icyifuzo runaka iryo turo musaba cyangwa se iryo turo ntawe utewe ko ituro ribaho umazaguturira azatuvuga ati Fabrice yamfashije gusenga mbona akazi none ndahembwe kandi nta kindi kimutunze ni ugusenga nta kandi kazagira iryo tura zariguha uribona ari iry'umugisha atari iry'umuvumo ushoboye kubwiriza agakiza ukajya mu bitaro ukajya mu magereza ukavuga Imana utajya kuvuga kuri Salongo arambwira ati Justine amaboko narayamanitse ubu yarambwira ati ntabwo nshobora kongera gutondagira mvuga kuri Salongo kubera yuko ndaramubwira ati umuntu ni mugari nka buriya areba ni nka gutya wanumiye uri kumva uzi ko hari umuntu runaka mvuga nabi ugahita ungambanira akansaba gushya mu kiganiro ukabona aramondaguye nibyo bintu bamukoraga ariko nabahemu baramuhemukiye Salongo yaje kumuniga nta na gahunda bafitanye atanamo atazi ko ari bunahaza usibye ko ari nabyo n'ese ubundi baba bamuvuga iki Salongo akaza akora karamuhema nibyo wenda yanize
Nese yaricaye gusarota ko agomba niba n'imitwe ni bamurekera imitwe ye. Icyo nsiye nuko imitwe ye ateka yarahiye agaburira abantu benshi. Nejo namaye ikiganiro harantu yagiye mu ntara harimo umuntu umerewe nabi ajya kumusura. Yafashe inkoko muri iyo minsi arayiteka neza amagara gasaro sandire n'inshuti yanjye. Ateka inkoko ayigaburira dore imbogo. Igihe hari abakiri bavuga ngo dore imbogo ngafite ngo ngibinywa nk'imitemeri. Ngafite ngo ngigere hano mu gahanga. Ariko Salongo aravuga ati wasanga wagiye aba hose n'amwe amugaburira inkoko. Umuntu w'umupapa kuriya mukuru afata inkoko avuga atekanye itekere dore imbogo. Umuturage bavuga ko atize ese umuntu nago aho amashuri aba mahirwe buriya dore imboga umubona gute buriya ese umuntu ufite ubwenge bwinshi cyane nyine nago tubona ibintu kimwe njya nkunda kumwandikaho ngo iyi Imana yagutahirije iguhambirira bose bareba hari abatanejejwe nuko niriya nkoko kujya kwa Salongo akayirya bakaba ati cyacu mu kintu kize bakamwita ibyo bashaka noneho je wundi yaravuze ngo baruho ngo beza ngo baziritse nkazingaye nese wa mugabe ni gutubona uremetse ufite iyo kibuno ukumva ko nuhora jitse utagifite uri bukinkubite ese kuki udashagacira imana yakiguhaye nge ntikime yakiguhaye kugira ngo uyishime uvuga uti imana ndi kubebera mfite amabuno mfite amataye nago yaguhaye nguze kuyanzunguza wenda kuyankubitaho ngo nubona mfite agasura katarenze neza ngo ugire ngo wambumba ese umuntu utarabumba n'urushishi ni gutareba mugenzi we ngo uyu muntu ngo ni fake ngo naga ari size yanjye kandi utanabumba n'urushishi ushishi ruhumeka runagenza amagurane hagira cyane atandatu nabwo umuntu yarakwiye gufata umuntu ngo amujoge bene karakagene reba nkaru yabonye akazi mu minsi yashize dore imbogo bamujyanye rwose bavuga ati bamusinyisha amakontra bukengeye kumva numva ngo bakoga ngo bakorana ngo bamujyanye mu cyumba ngo bakajya ngo bamureba ngo bamureba ngo bakavuga ngo afite iminwa ngo afite bashyize wose ibintu byarabaye byarabaye kandi buriya nakabatagira ehe dore imbogo byose ni hanze ntakabatajya kubika ibintu by'abandi n'imitwaro y'abandi nabwo zigiye bamubeshyeye bakamukirisha pranka kwarayira ngo ya miliyoni ebyiri bwacya akajya kuvuga ahandi biriya nyine kwari ugutwika gusa mama arayira rayira ni umubyeyi mwiza Sylvi ni abagore bake baha umwanya abakozi babo bagakora imyogo dore imboga yakoze urumva Sylvi ni ukuri njye hari Imana imuha umugisha njye ngiriwe n'amahirwe yo kuba namubona namubwira ngo Imana ikwihera umugisha kubera ko nange nabaye umumabujerekana tunze abakozi bizi ahana ngo ari woroshye ndabizi nigeze kuba umumabuja ariko njyewe ntana wa mumabuja umukozi wandariye abana yabyariye iwanjye kabiri yego wenda ntazi wenda kumanya amahembe agiye agenda ariko akagaruka ariko n'abagore bake muri inosi yemera gufata akavuga ati Justine ni umukozi wanjye wo mu rugo urumva ndazi ndirimbo ziba ziririmbiraga yoza ibyombo ariko yagize agatima amutega amatwi wenda amubwira ati se utwo turirimbo buririmba ni utwawe ako niko byagenze ahita amuhamagarira abanyamakuru avuga ati mfite umukobwa ufite impano bishobora bangahe nta bana bari mu ngo zanyu mwabagore mwe bafite n'impano banize amashuri ku buryo namuhaye ubufasha yanaminuza akaminuza nk'uwawe ariko uwo mutima ntawo ariko n'abatukarayira ngo ni igisambo nyedore imbogo nyine ni kwa kundi naho ubu ngubu si wampaye ikiganiro nk'ubu hagize nk'umuntu undemera kuri ino cano yawe bakabona arandemeye ejo bavuga ngo wandiye suwe yebaba we urabona nyine hahise hazamo amakimbirane hagati ya Yariye na dore imbogo noneho abantu ntibaha agaciro ko ari we wamukuye mu byombo akagira umutima agahamagara umunyamakuru nkuko nahamagara Sylvi akabona kumenyekana dukina abantu bahise bakirengagiza mbese ubona ko bamugize bashatse bavuga ko nyine batagira igisambo bahita bagiye aragira igisambo kandi sha uriya mubyeyi igikorwa yakoze gikora bake sha umva niba kidakora bake muntera amabuye Justine rero arababwiye arabasomeye Justine tugane ku musozo tugane ku musozo abantu bagiye kwa Salongo kumutesha umutwe no kumubuza umutekano urabiye niba muha amahoro Salongo ibyo akora biragaragara ari kugaburira abashonje yewe akambika hari nk'akana kakana kabita kajuri kwa tubona utuvideo twa kambaye injina yaramufashije urumva nabwo bibyara amatiku ngo ariko buriye umutima afite niba ari nubwo bupfumu bwe Yesu ntabwo yabambanwe n'igisambo Yesu ntabwo yasohoreye ku nda ntabwo indi ariyo yamwogeje ibirenge kucyabo batabigarukaho ngo batekereze ko Yesu yabambanwe n'igisambo kandi bakajyana mu ijuru ndagira ngo mbwire buri muntu wese niba ubona mugenzi wabyo akora bikubangamiye
nago bikureba wijya kwica business z'abandi bantu nkakura kujya kuvuga kuriya no kwica business ya Salongo kandi iramwinjiriza imutungiye umuryango akanasagura ibyo afasha abandi bijya kumwicira iki akazi ke niba ushoboye gusenga nasenga Imana mutabarira hi musanze uri mu pfumu bwo n'Imana ifite kwizamukurayo uri mu bujura bwe ifite kwizamukurayo nago igiburu kubigenza inzira zayo zirenga igihumbi ubwo rero abakozi b'Imana nyina babwira ngo umuhamagaro wanyu ubijya mu gusebanya ariko bari gusebanya we kwimana nge banerareje noneho reka tugane ku musozo aho buta kuko Justine afite imijinya myinshi reka mahanze muturishe murakoze